Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ashimwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Abo tubana mu bihe byiza byo gusenga buri munsi aho uherereye hose. Abo turi kumwe hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, bari ku migabane itandukanye y'isi. Abakristo b'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda, Yesu Kristo ashimwe. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo, nkomeje kubasabira umugisha w'Imana. Dutangiye iki cyumweru utangirane imbaduko, wumve wuzuye imbaraga zo gusenga, wumve unyotewe no kuba mu bihe byiza byo gusenga, ariko ubanze utekereze iby'Imana yakoze, aho yagukuye n'aho ikugejeje, utekereze kugira neza kw'Imana. Nurangiza ushima Imana. Tangira iki cyumweru ushima Imana yabikoze, Imana yahakubereye, Imana yaguteturuye. Hereza Imana icyubahiro, mfasha guhereza Imana icyubahiro. Dushima Imana iby'imirimo itangaza by'amaboko yayo yakoze byinshi kandi bitangaje. Imana ishimwe. Rero muri iki gitondo nabasuhuzaga kandi mbasabiye umugisha w'Imana kugira ngo iki cyumweru kizababere cyiza. Imirimo yose muzakora Imana izagaragaze mu kuboko kwayo. Imana ishimwe. Muri iki gitondo nifuje ko dutangira iki cyumweru dusengera muri teme igira iti Imana ibera amaso abayitakira bose. Imana ishimwe. Abayitakira, abayitegereje, abayishaka, burya Imana ibabera amaso. Wowe iyo upfukamye utangiye gusenga, Imana yo itega ugutwi ikumva gusenga kwawe. Imana ishimwe. Rero Imana ibera amaso abayitakira bose. Imana ibera amaso abayitegereza. Imana ishimwe cyane. Muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda. Reka twihute dusome ijambo ry'Imana, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Yesaya ibice 26. Turasoma umurongo wa 3. Imana ishimwe cyane. Reka dusome titre y'iri jambo. Handitse ngo amahoro y'abiringira Imana. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Ni ukuvuga ngo abantu bizera Imana, abantu basenga, abantu batakira Imana, abantu bazi ko ubutabazi bwabo buturuka ku Uwiteka, abantu bazi ko Imana ari byose kuri bo, abo ngabo hari amahoro bagira, amahoro y'abiringira Imana. Ntago ari amahoro y'abiringira iby'ubutunzi, ntago ari amahoro y'abiringira imiryango, ntago ari amahoro y'abavuga ngo barazwi, ntago ari amahoro y'abantu wenda se birata uburyo ki baremetse, ahubwo ngo ni amahoro y'abiringira Imana. Imana ishimwe. Hariho amahoro, hari amahoro y'abiringira Imana, hari amahoro Imana iha abayiringira. Hari uburyo iterura abantu bayizeye ikabashyira mu mahoro. Yewe hari amahoro y'abiringira Imana, hari amahoro y'abantu bahisemo kumaramaza, baravuga bati naho napfa napfa nizera Imana. Hari amahoro. Yewe hari amahoro y'abiringira Imana, hari amahoro, hari amahoro. Kuko nimba hari amahoro y'abiringira Imana, abatiringira Imana ni ukuvuga ngo bari mu kaga. Abatiringira Imana bari mu marira, abatiringira Imana bari mu gusuhuza umutima. Ariko hari amahoro y'abiringira Imana. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu nakubwiye ngo Imana ibera amaso abayitakira bose. Abo ngabo rero biringira Imana, iyo utatse Imana ibasha kumva gutaka kwawe, ikumva umuniho wawe, yarangiza ikibuka isezerano yasezeranyije abayiringira bose. Imana ishimwe. Noneho igasohoza iri sezerano rivuga ngo amahoro y'abiringira Imana. Dusome umurongo wa 3. Handitse ngo iki? Ugushikamijeho umutima uzamurinda ab'amahoro masa, kuko akwiringira. Imana ishimwe. Ngo ugushikamijeho umutima, ni ukuvuga gushikama
mbese ni ukutanyeganyezwa, ni ukutanyeganyega. Ugushikamijeho umutima, ugushikamijeho umutima, udatambika ibirenge, utizera uyu munsi ngo ejo abivemo, ugushikamijeho umutima, urindiriye Imana, wowe ugasenga ukarindira Imana, ugasenga ukizera Imana, ugushikamijeho umutima. Imana ishime, ugushikamijeho umutima uzamurinda abe amahoro masa. Ni ukuvuga iyo ushikamije umutima wawe ku Mana, iyo ushikamije umutima wawe mu bihe byo gusenga, iyo ushikamije umutima wawe mu kwirinda ibibi, ukabihunga cyane, ukumva uratera intambwe zo gukora ibyiza, iyo ushikamije umutima ku Mana, wirinda ibyagutandukanya n'Imana. Iyo ushikamije umutima ku Mana, wumva ukeneye imbaraga zikuzamura mu kirere cyo gusenga. Iyo ushikamije umutima ku Mana, wirinda ibihe by'inyongobezabugingo mu byo uvuga n'ibyo ukora. Iyo ushikamije umutima ku Mana, wumva nta kigirwamana, nta bizaza, nta byagutandukanya n'urukundo rwa Yesu Kristo. Iyo ushikamije umutima ku Mana, wumva ugoswe n'imbaraga z'ijuru, kandi wumva ufite ibyiringiro bifite ubugingo ko Imana izakugirira neza. Ushikamije umutima rero ku Mana, ugushikamijeho umutima uzamurinda. Imana ishimwe. Iyo ushikamije umutima ku Mana, Imana ijya itanga ingabo nyinshi zikakurinda, Imana ijya ikuburira, Imana ijya ikuganiriza, Imana ijya ikwihanisha bucece, Imana ijya igusanga ikakongorera, Imana ijya imurikira intambwe z'ibirenge byawe, Imana ijya ikurwanirira intambara uzi n'izo utazi, kuko harimo uburinzi bw'Imana. Imana iyo iri kukurinda hari ibyo iritura, Imana iyo iri kukurinda hari ibyo iguhungisha, Imana iyo iri kukurinda yewe cya gihe cyiza cyo gusenga uri gutaka, Imana yumva gutaka kwawe, ibitabo bikabumburwa, Imana ikandika, yarangiza ikohereza marayika Mikayeli akarwanira mu kirere cyawe, yarangiza ikohereza na Gaburiyeli akazana mesaje yo kugutabara. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Imana rero izakurinda kuko wayishikamijeho umutima. Kandi ijambo rikomeje rivuga ngo abe amahoro masa. Amahoro Imana izayaguterekamo, Imana izaguha amahoro, izaguha amahoro mu bicuku by'ijoro uryama usinzire, izaguha amahoro yewe, izaguha amahoro, ntabwo uzagenda uri nk'umuntu wataye umutwe. Imana izatereza ibikugize, umutima wawe uzagutereramo, Imana izaguha amahoro, ube amahoro masa. Imana ishimwe kuko akwiringiye, kuko wiringiye Imana. Kuko wiringiye Imana, Imana izakurinda kandi uzaba amahoro masa. Imana ishimwe cyane. Nakubwiraga ngo Imana ibera amaso abayitakira bose. Gutakira Imana uyishikamijeho umutima, ni ukuri irakurinda. Si uko ibibi bitaza, ariko Imana ibyigizayo. Si uko ibiteye ubwoba utabireba, ariko Imana ibirangiza ako ka mwanya. Urabireba nyine. Impamvu biza ukabireba ni ukugira ngo urusheho kugirira Imana icyizere, ni ukugira ngo urusheho kumenya ko hari Imana ikwitaho, ni ukugira ngo urusheho kubona imbaraga z'Imana biri fizikali ku buzima bwawe. Ibyo biteye ubwoba urabibona, ndetse ukabibona cyane, ndetse hari igihe binagusatira, ariko Imana ikabyigizayo, Imana ikabyica, Imana ikabica intege, Imana ikabirwanya, Imana ikabigutsindira, kuko wayishikamijeho umutima. Uyishikamijeho umutima rero izamurinda abe amahoro masa. Imana ishimwe cyane. Nakubwiraga ngo Imana ibera amaso abayitakira bose. Imana ishimwe. Humura nubwo ikigeragezo gihari, ntabwo ari wowe izigirizaho nkana. Yururukiye kugusubiza muri iri jambo, irakubwiye ngo uyishikamizeho umutima, ikurinde nawe ubema amahoro masa. Shalom, muhahe muronke. Imana ibagire neza. Ndabakunda cyane.